Dore iyo mbabura sinindi kubwe ngo uyicane. Ni mama. Ninde? Mama. Nyakosa ariye nguyicanire siki ajya guteka hirya yo gatekwa ibitsi ya ariko ubwose nguyicane byonyine gusa. Bagiye gutsibaho. Gutsiba ibishyimbo? Nda gereyo va ku iyo ntebe, va ku iyo ntebe bwera bwera nebere nuza indiga mu nzu n'agasafuriya siwakenyeye ibiki ariko basazi si bari ahangaha mwokagira imana mwe aho uzajya ntuzasara nka nyoko. Mama rero gafukanje si ubwo narakubwiye ngo cyane imbabura gira shaka kandi gasafura gatoya ubushize mu tuzu nshirireho nikorera agatsima. Yego di kwirwa ni kubasha kubatekeramo ibintu ibiki n'ibiki ubwo arakubwira ngo cyane arakubwira ngo icane siyo mpanga isite. Uri umunanguzi, uri umupakizi, uri umukarani uzi ko wagira ngo wiberaga mu mwobo nk'ifuko. Ndagira niba se nakubwira ngo ukenyere ibyo bishurara ni jyewe. Enda mbarira ibi birayi. Kimwe. Hagarara. Bibiri. Barashaka akagafuka. Barambeshe ngo bambaye 25. Ibyo ni bingahe ushizemo? Bitatu. Ni bingahe? Bitatu. Baraneza. Rimwe, kabiri, gatatu, kane, gatanu. Uretse ibigarure izina ry'Imana nkubwiza ukuri ndasanga wibeshe ndagukindura ibyo ngibyo uhirikiyemo rimwe bibiri hano hano genda biruhande subira hariya nabo barampenze ku izina ry'Imana barampenze nta ukubesha munsi ibi kino ni kino ni nusura. Ndaharura uraharura se ugiye guteka agafiriti ngo tukarye? Ugiye guharura ngo tutege agafiriti turye? Jye nyoko ukasangire nande nande tugasangire turi babiri. Ndani ikidomo c'amazi mu nzu, ndani amazi. Nyoko si ngo yagiye? We yagiye hera? Nyoko yiga ku muhanda. Yewe ngiterure. Tuvuga ngo kaboko ngo karakutse. Ese umba nkaja kugiterure. Nageze ngo hari ikidomo cyawe kirimo amazi make. Wabona ko atagashutse. Ntabwo gakindutse. Yagiye ku muhanda gukora iki? Sibizi. Yabwiye ngo tsige gobe dikucana. Ewe mana yanje data. Kintu kingana guca kitazi no kuvugara. Uzi kuzabikiraga bikarangira. Yabwiye yakubwiye ngo yambwiye ngo tsigare hano ndimucaniye imbabura. Ariko Bikira Mariya bapfuye barihuse. Yajyanye iki? Sibi nta kintu yajyanye ahari. Ngo? Nta kintu yajyanye. Vuga. Dore igicucu ku izina ry'Imana. Turi ku ishuri wigaga iki? Parasitiki ifunikiraga icuma ku nkono ku ziko. Yewe byararangiye bwarayayutse. Hajya wari ugeze mu wa kangahe? Wa Mu wa kabiri. Nyoko ko atakwishuriraga ngo ukomeze ago mashurira. Ejo tuzaresha bamwe, ejo tuzaresha sha. Ejo bamwe muri mwe tuzaresha n'impamo. Ariko reka nkubaze. Ubonaga nyoko yuzuye. Ye? Gashu. Karame. Kankwereke. Ushaka kujuraho ruri kurya umutsima. Ese buriya nyoko ubonaga atari igicucu. Kankwereke ubucucu bwa nyoko. Uzi ko nyoko abaga ari kuvuga ngo uri igicucu, ngo uri ikiboyoma, ngo uri igihwerahwera, ngo wataye ubwenge, ngo wararindagiye. Rukumva nyoko? Nyoko si umuntu mubi, si umwana mubi nyoko. Nyuma yo kubyumva si bwo wakora iki? Uzi ko nyoko ashaka yanakwica. Nyoko ashaka yahera mu gitondo ariko gukubita akatiza nimugoroba. Si ukuva ko nyoko ari mubi. Guhera aka kanya rero mwanjye uje murabona wumva inzoka irabirindutse, wumva ugiye kuruka. Nujura mubona ujumva ushaka kuruka. Urukumva? Yego. Ntuzongere no kuvuga ngo ma. Urukumva? Uje mubwira ngo indese murozi, sibyo? Uje mwakura ngo murozi. Nyoko ntabwo abirusifurizaga ihisha n'ingo mwabintu. Je ndi guteganya kuzaba umukire, nkazagitunga amafaranga menshi. Urukumva? Mfite icyizere nzakugurira imodoka, nkugurire n'igare. Kumva? Kandi zanakurihira ishuri nubwo wazatangira ishuri ufite imyaka 30. Nagabonye uziga. Urukumva? Sindi umubyeyi mwiza, sindi siko mwiza. Vuga ngo pa uri general. Pa uri general. Vuga ngo mama ni igicucu. Mama ni urucucu. Komereza. Guhera aka kanya ntuzongere gukunda nyoko. Uja mubona naje nanagutuma uje uranga. Sibyo? Kwanza tujye kuja turagendana no mu kabari. Tuja turajana dutahana saa 9 za mu gitondo. Kumva? Njyana kugura icyo ushaka cyose. Ariko nyoko ni mubi. Dore injiji. Tekereza ko nyoko atanavuga ngo reka abateganyirize ngo arebe uko namwe mwazabaho no mu minsi ziri imbere. Ariko ninje woraga ni kuvuga ni Gashuhe wanje azarya iki? Amazi yabize dushyiremo agafu. Oya buretse bamanze mpate tuturayi ndaje nkwereke. Sibyo? Nizere kutazongera gukunda nyoko n'umunsi nagumwe. Kandi ikindi papa mwiriwe. Niko Richard. Karame. Bite byawe? Ni byiza. Makuru ni meza. Hagiye mu kazi. Kohagaze. Ari kujya. Ariko mwana si urwandikora. Muraresha. Ushaka gukoresha no mukuru wawe na. Kwisi umugerera mu kwaha. Hagarara umurute. Ese papa. Ko witekeye mama yagiye. We, rekuje murambwiye ibyanyoko. Ariko Richard, buranyoko ni umwana mwiza. Richard koko kuna kwibyariye. Mwana wanje ko nzi uko wakuze, utazi uko uburyo wandohije. Tekereza ko ari njewe wagiye kugise. Nkababara, nkashenguka, ndaribwa, bakuvutse, ndakurera ngo hatanido. Sibyo? Ngo hati igikoma c'imvange. Warariraga nti ubaye iki mwana wanje. Wenda ukwikiranaga kuba hasi kugera hejuru. Kugezana n'izi saha ni wewe uhoraga umpangayikishije ku mutima ni kuvuga ngo mbese Richard mwana wanje azaba iki, azubaka. Richard ntushaka kubaka cyane, atari imyaka yantwara. Mbese ntukeneye inzu cyane pe. Dore. Richard we, urabaga igihe muganira wowe na nyoko, muri kuganira, muri kugendana, uragahinda kakanyica kakancengura. Numva se Kuryo ugera utekera se papa? Richard nkwemereye inzu. Ibyo ibindi birimo bigiye. Rukumva? Ngunyemereye iki? Ushaka kurongora? Yego. Rahano ndi guteganya udufaranga mu minsi mike. Yego. Nshaka kukubakira inzu harajya kwikaragira muri kiriya kibanza. Ukumva? Kanka gukwera, akurongorera ukagira umugore. Urukumva nta na kimwe kizakuvuna, nzanabarira wowe n'umugore wawe n'imyaka ingahe n'itanu zizashira ndikubarira mudakora. Sibyo? Si byaba ari byiza? Sha papa, ubwo si ubwo ayo mahirwe nayakurahe? Nayo amahirwe wagakura, vuga uti ndagabonye. Abana bose bahita bifuza kugira umubyeyi Vuga nkawe. uti biciyemo ndabibonye, ahubwo nanjye ngira icyo ngusaba. Ntabwo mbeshya. Ngo? Ibyo bintu nibyo. Nibyo, nabyo ndabikomere, ariko nanjye hari ikintu nanjye nagusaba. Gusa n'iki nakwima nyuma y'uko wanyubakira ukamfasha no gushaka kandi? Ikintu ngiye kugusaba ntabwo kigoye, ntabwo gikomeye. Yego. Buriya mwaraye muganiyeho na nyoko muri kumparamba, buriya byambabaje ngo mu kabari mbagatsi indaya, ngo afite abana batatu hanze mu gasozi. Buriya bintu byandiye, byambabaje ngo nzaga hano nisobyeho, ngo nigeze kwituma mu nzu. Buriya bintu ku izina ry'Imana, buriya byambabaje. Papa, ngo umva ngo nkubwire. Ngo nirwaga ndi kurongora abapfakasi. Buriya bintu byambabaje. Risha, ntunkundaga, wifuza ko siko yababara. Mbwira, umva nkubwire ukuntu bimeze. Ni ukuri nawe harahugera ukarengera. Ndengera si ndengera? None se ubu niba ugiye Aba aka kanya? Risha, ntabwo ushaka inzu, ntabwo ushaka ikibanza? Ndabishaka, ariko reka mbanze nkubwire. Mbwira iki? Reka mbanze nkubwire. Uragira ibyo uvuga, wahegera jya gukora iki? Papa, ubwo ikintu mba Si ubu ntushaka mba kunywa ngomba inzoga? kukugira inama. Ubu waguha inzoga ntiwayinywa mwana, nako fanta. Ntayinywa. Nzi ko ugashubiza ibubisi. Yari Yewe, icara. marakamo. Icara hariya tuganire mwa bana mwe. Bana banjye ndabakundaga, kandi ni mwebwe epfo hanjye na ruguru, ni mwebwe numvaga mwazaba n'intwari. Risha, ntiwaba perezida? Ayo mahirwe se naba Siko ntiwaba papa mwana, ntiwaba papa gashubu? Namuba. Aba Nese papa, ikibazo ni kimwe. Ubwo bari abana wabyaye mu gasozi, urumva nubazana hano mu gihe cyo kuzungura bizagora, bazashaka ku mitungo yacu, kandi wivunikanye na mama gusa. Nyina wa bariya bana ntabwo tuzi ahantu ari. Rishari we. Urumva byari- Rishari. Karame. Ibyo ntabwo bigoye nyine, bari abantu urumva bafite ibanya, kandi muhumure ntabwo nzabazana. Yego nyine nabiyanditseho, banyanditseho ubwo mu bigaragara muri vangavanze, ariko ibyo ntabwo bihuriye ugasinya nyoko. Twazagabana n'imitungo. Nje nkundira umbwire ko nyoko umwanze, nje mwange nyoko, muje muramureba mwumve mujye kuruka, mwumve mubaye igitutsi mbere iki. Rishaka ku izina ry'Imana do, ntabwo ngiye kukubesha, hariya kwikaragira ndetse ngushyira mu kadasiteri igorofa impamvu nushaka nanakubakiramo nigeretse. Ingorofani. Icyo gihohote urukumva sha, nzakubakiramo inzu nziza. Papa, ubwo urumva nakanga mama gute? Waratujugunye, ntukihahira uru rugo, waradusize. Dore akazi nayo ndimo narakabuze Risha. kubera ibibazo biba biri hano. Risha. Ubwo urumva mama namwanga gute? Rishari we, Risha, kandi batekere mu bigi weho n'umwa nagashoboye si? Ibiryo? Sibwo? Yego. Nyako vuga ngo nyoko nda mama ndamwanze. Oya, ndamwanga. Turabanza ubugari cyane ibirayi? Mushaka iki n'iki? Gashu, turya iki? Kambabanziriza ubugari, sibwo Risha? Ariko nyoko Cyangwa muramwanze. tubanza ibirayi? Sibwo Risha? Nshaka ko Papa, nyoko turabanza ibirayi. Nshaka ikimenyetso, ukubite nyoko. Oya, humure, sibyo Risha? Sibyo? Icyo kimenyetso si birakunda? Urashaka ko Nibyo byampamiriza ko Urashaka ndi ko kumwe nawe. mukubita iki? Urashaka ko mukubita iki? Reka turabanza ibirayi. Tubanza ibirayi. Oh, nta kibazo mwana wawe, sibyo? Musekure. Gashu. Musekure. Kuva nkugize papa, ubu uri papa, ubwo hano iwacu ni Roma, siko gashu? Sibyo? Eh. Papa, njye icyo kimenyetso ndakiguha. Ah, wewe ko byoroshyera. Nisha, nkwemereye inzu, nkwemereye inzu, mama y'Imana, humura ndabikora sha, uretse nkwereke. Ubwo tuzakoteza ejo bundi, nicyo kintu ndikubona cyaba cyiza. Uraho mbene, amakuru ki? Ni meza. Iyo akaboko kameze gate? Kameze neza mama. Iridani mazi ukuntu papa yari arimo aravuga ngo jye nkureba gira isesemi, numvise ko igiye kugwa kwibaragura burigetura. Nibwo yari arimo aravuga ngo nkwage n'ibyaza nkureba zibona isesemi irimo iraza mu maso. Humura mwana wanje. Hanyuma se nyamuka? Nshaka kukubaza, iyo ngengabitekerezo uba uri gushyira mu mwana biba biri kugira ngo biba bishaka kugira ngo Mbabarira, wambabarira. Manyoko. Umwana ungana gutya ni uwo kugira ngo ubwire amagambo gakomeye gutyo. Ya zi ya zi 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 ya zi. Kunyamukambwe koko, ko nta kintu wansabye ngo nkikwiye, Kandi nta kintu ntagukoreye, nyamukambwe koko, mu by'ukuri buriya uba ushaka kugira ngo bigende gute koko? Ariko Mana koko, ubu si uri kunyangisha abana ngo bigende bite? Mwana wanjye, ibintu araje arakubwira ko uzaje urabishyira mu muhati, ko uzaje urabishyira mu mutwe, wenda n'akandi gakantu. Mama, ubwo papa yari arimo aranavuga ngo dukwage tumukunde. Ariko Mana we, si ubwo nk'ubwo ushaka kugira ngo bigende gute? Yari arimo aranambwira ngo azagira papa. Weho si ngo akugire papa? Abifitiye se ubuhe bubasha? Ahita abwira ngo ahangaha ngo ni i Roma. Ariko se aba banagegera nkanjye ni abapapa? Ariko Mana ko Mayibobo nkanjye ni abapapa. Bansubiza wankuye mu ishuri, nta n'umwenda agira wo kwambara, nirirwa nambaye isume. Ubu babona nzabibwa. Nta kibazo, komeza umwuga wo kuntesha agaciro, wo kumparabika hanze no hirya no hino. Ngaho noneho wageze no mu bana. Mu by'ukuri koko ubu uri ibyo bintu buri kumwigisha biri kumucukurira ibihe byobo njabukire. Mu by'ukuri atari ukumucukurira ibyobo njabukene. Nyamukambwe koko, ikintu mu by'ukuri koko ibyo dukoraniye mu cyumba ntibyakagombye gusohoka. Urukumva n'ijambo ry'Imana riravuga ngo iby'ukuboko kw'iburyo gutanze ukw'ibumoso ntikuzabimenya. None dutongane tugire ibyo dupfa, nk'umwana uba uri kubimwinjizamo ngo bigende gute? Atari ugushaka kugira ngo umushyiremo ibintu bitari byiza. Ngaho rero mama, nje Nyirabutare nasigariye kubona dore ba bagore bawe Ferekura na Angelique ngo bohereze amafaranga y'ibikoma, ngo abana ngo bagiye kwiga muri za Jessica, ngo niba udashaka ko bakurega ngo ujane ngo ibikoresho, ngo n'imyenda ngo zabacikiyeho, ngo mu kibuno ngo bambaye amadirisha. Muhuriye babikubwiriye he? Ya nihe babikubwiriye? Mbonye ibigusembura, ndakubwiye mvuze iby'abana bawe, urashabutse, urashushe, uracangamutse. Hey mama, suraje urabyara udashoboye kurera, nukubyara nk'inzoka. Hey mama, nje ndabizi ndigutega ziravamo. Cyo ngaho handagaza nyina nzi kubyaya sebukoyo sengegera sendurugo. Ko wampise tabaye papa ntiwabona aho umugati. Ya umugati ubwo nabaye papa sinaba umugati. Urarimaze se? Sana kwasa. Ese ubu nk'ubu pa ubu umariye iki? Umariye iki? Nubwo jye babona ari weho bwe.